iki kibazo gitangiye ari nka saa 5 n'iminota wenda nka 15 nge nari ndi mu gatsata ngiye kubona mbona tubona umwotsi urazamutse n'umuriro mwinshi cyane ubwo twaje twumva abantu baraduhamagaye bati muze murebe wanyu arahiye nge nari ndi ku gisozi nibwo nibwo na janirukanka nange nsanga abantu baruzi hano batubwira ko byahereye muri karagace epfuka ari asoko rya ari abita kwa nahageze bikibo wa mwanyu byari bimeze bi Umuseke TV tugera mu bice bitandukanye by'igihugu ahanini ahantu haba habereye amakuru atandukanye amakuru n'ubundi abagaruka ku buzima rusange bw'igihugu aha turi nahahoze hazwi nk'ahari isoko ryo kwa Mutangana ni isoko kuri uyu munsi ryahuye n'ikibazo ryibasirwa n'inkongi ariko bigira n'ingaruka noneho ku kabari cyangwa se moteri isanzwe izwi nka City Valley Motel uyu munsi ni inkuru yasakaye mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga ariko twebwe twageze aho bya bintu byabereye kugira ngo tubashe kumenya ese ni ikibazo cyatewe n'iki imvano yacu yabaye iyihe n'amakuru tugiye gutara turaza kuyabagezaho uko yakabaye mwebwe icyo musabwa murangize ino nkuru kugira ngo mumenye amakuru yose ku ishya ry'aha hantu muri rusange njyewe nitwa Gedone Nshimima na nubundi ni hahandi inkongi yibasiye ngira ngo muri kubibona barimo baragerageza gukora uko bashoboye kose kugira ngo babe bagira duke baramira dore ko mubona ni inkongi yaje irashegesha neza neza ibintu byahiye byangiritse ariko nubundi butabazi bwibanze cyangwa se butoboka bwose barimo barakorwa kugira ngo habe hagira ikiramurwa hahandi ahangaha turi kumwe na bamwe mu bakorera hano hafi cyangwa se bamwe mu babonye ibi bintu bisa nk'aho bikiba bahagera mu bambere tugiye kuganira nabo kugira ngo tumenye ese ni ikibazo cyatangiye ryari cyatewe n'iki mu makuru y'ibanze bamaze kumenya baratangira mutwigiye njye nitwa Ntigura Veniste nanjye nkaba nari mfitemo ibikorwa hano muri etaje ubwo twari tumaze ibyumweru bigiye kuba bitatu hano hafunze hari mu kibazo cya covid kari mu katso ubwo rero twaje twumva abantu baraduhamagaye bati muze murebe wanyu arahiye nge nari ndi ku gisozi nibwo nibwo na janirukanka nange nsanga abantu baruzi hano batubwira ko byahereye muri karagace epfuka ari asoko rya ari abita kwa ari igiparki kwa gashugeri niho byahereye ubwo tugira imana rero ubwo nahageze abagabo b'intwari abavandimwe umuntu anashimira cyane iyo bataba nta kintu kiba hano ntabwo tuba tuhagaze ubwo bigeze bagerageje rwose turabashimira ibyo bigaragaza ingufu z'igihugu kabisa ibintu bigaragaza ingufu z'igihugu ko ahantu hose igihugu cyacu gifite umutekano kandi kinarinzwe ku buryo batabara ahantu isaha umunota ku munota urabona ko izi modoka zacu zizimye umuriro iyo batazimye ubu ngubu ntabwo tuba tubyihagaze nakubeshye natwe nicyo tuti kwibaza tuti ahantu hamaze ibyumweru bitatu hafunze nta bantu bageramo uretse abapolisi babarinze hano ku muhanda nta bantu bose ntabwo twayoboye ukuntu byagenze kugira ngo ahantu hashye kandi urabigahera mu isoko nta muntu ukandagiramo naki byadutangaje ntabwo turabyumva aho wakoreraga aho hararokotse ntabwo iyi nkongi yahageze etaje hasi tugize imana ntabwo ntacyo habaye hamwe na ubwo abavandimwe n'abaturanyi bose
urabona ko bigarukiye ariko natwe aburaga gato byari birangiye imana itugire neza ifashishije n'abagabo baje kudutabara ntabona utari ntacyo twari kuramura bagenzi bawe bahuye n'ibihombo ariko wowe ibihombo nyine ku isi ndi kare ko emera se iyo byaje biragutwara urokotse akarokoka nyine kubw'impuhwe z'imana nawe uri muri abo barokotse tarokotse kabisa tarokotse kabisa ubundi ewa umutima yaratuvuyemo ukuntu ugiye kurangira gutyo gusa ibintu byacu bifungiranyemo twabuze n'uburyo bwo kubikuramo ewa byari ibibazo kabisa turashimye ishimwe ku mutima turashimye imana cyane yaturinze ikaduhagararaho ariko tukanashimira n'abagabo rero yaduhaye kugira ngo bajye badufasha batuba hafi turashima cyane rwose nk'ibi bintu byaba bibaye bitateguje ahanini hari igihe wasanga hari ikibazo kibyihishe inyuma wenda navuga ko ari insitarasiyo yaba imeze nabi ndetse n'ibindi bibazo bimeze nk'ibyo biba bigusigira isomo nk'abo ni isomo rikomeye bivuga ko tugomba guhora twishinganye nibura n'ibyo byashya nibura akagira na silansi byadufashaho nicyo kintu cy'ingenzi kidusigiye ko isaha n'isaha ntawamenya aho impanuka zituruka bishobora kukubera ikibazo ubwo umuntu yagiye muri asiranse wenda hari icyo yamufashaho nyuma iyo byago byamugezeho ariko rero no gusaba ko hajya hakorwa ubushishozi bukomeye ahantu hamaze ibyumweru bitatu abantu batagera nk'ahantu hahiye hokejwe n'iki ni ibibazo turi kwibaza byatuyobeshye twakibuze kabisa uwo ari we ushobora kuvuga ati ntabwo namenya tubonye umuriro ugurumana gusa abantu barahurura nuko induru ziravuga n'ibyo nkawe ukimara kumva iyo nkuru aho wari uri ku gisozi watekereje iki bwa nakubwira ngo ikisi numvise bikomeye ariko urabona twe ni mu etaje yavaga mu isoko nkumva wenda bitari buhagere niko gatema araza mvuga ati wenda bya byose birahagera hari agasigashya numva aho kiri hepfo numva narabwabiranye cyane kuko numvaga harinzwe nyine bitari buhagere cyane ariko urabona umuntu aba yibeshya ubusizi iyo zishya nawe bagurumanye no kwinjiramo ntabwo ibyo byari kwemerera nuko rero nyine birakomeye kubyakira nyine uhagera wongera kubona imbaraga rupfu wongera nibura uhageze wongera ko hari agasigaye ubu ukanawumvaga iki kibazo cyaba gifite nibwo wasanze cyangwa wasanze burenze bwari burenze wari burenze ndebye ukuntu hagurumanaga hariya ariko icyandimye agatima nuko nawe nshyize inyota zirimo zizibya naho ubundi ku bwanjye niyo zitahaba abari umuyonga hano hose ndetse igice cyose cyamuhima hano hose aba ahiye kabisa aba ahashize nibyo umunyarwanda yaravuze ngo umuvandimwe narwaza ibinyoro nawe ujye ugura akarago ngira ngo nawe ubu ngubu hari isomo cyane kabisa ririmo na ririya wagiriye n'abantu inama ryo kujya mu bwishingizi kugira ngo byashinganishe ibikorwa rwose byo ni ngombwa rero agomba kubyitabira turabashimiye kandi dushimire n'imana yo yabahagazeho yego dushimira imana ubuyobozi bwiza duhaye ikaduha abantu batekereza bahora bazirikana abaturage bagahora ibikoresho byose biri hafi yacu nabyo turashima cyane ikomeze idukomereze ibongerere ingufu no kugira ngo igikoresho gitere imbere kigire ibikoresho birushije hari umuntu katikwe mu kanya mbwiye ati niyo bikomeye indege zari kuba zinyanyagiza hano cyangwa batabaraga ibirutse ubwo bihita biduha morari kumvise akantu nk'ako ngako kavuga uti igihugu cyacu burya kirakaze ni ingufu nziza cyane ni isomo rikomeye cyane rikomeye kabisa rigomba kwitabira buri wese ngo icyo umuntu asanga cyose akajya ahora agitanga atitangira itama amazina yanjye nitwa Nibwuzwa Berite nkaba ntuye mu Gatsata iki kibazo cy'iyi nkongi yibasiye aha hantu mwakimenye mute iki kibazo gitangiye ari nka saa tanu n'iminota wenda nka cumi n'itanu njye nari ndi mu Gatsata ngiye kubona mbona tubona umwotsi urazamutse n'umuriro mwinshi cyane noneho turavuga ati ni muri sitiva ari harimo gushya tuba turamanutse tuza tuje kureba ahantu harimo gushya dutunguwe no kuza dusanga ni isoko ryo muri sitiva ririmo rirashya nuko hashize akanya tubona ishami rya polisi rishinzwe kuzimya tubona bazanye za kizimyamwoto batangira kuhazimya ariko ikintu cyabagoye urabona ko hakorera isoko rya rirerire imipira yagiye iba migufi bisaba yuko bajya kuzana iriya kizimyamwoto yo ku kibuga cy'indege
nibwo babashije kuba bazimya nuko bigenze kandi na n'izi saha urabona amasaha ashize ari nk'abiri barimo kuhazimya kandi nabwo ntibyaye byarangira ariko nabonye bashyizemo imbaraga ni myinshi cyane bazanye ariko ndabona bimore biragenda bicogora ni kintu cyabaye abaturage murakurura ese mu kihagera nkabonye ikibazo gifite ubuhe buremere ikibazo uko twebwe twabibonye urabona ari no soko niho hatangiye hashya hirya ari mu hari hirya mu nza muri bare bihageze nyuma ubwo bishoboka ko ari nk'amashanyarazi ashobora kuba yakoze sirikwe agatangira hagacye ibyo ni ibintu mwabwiwe cyangwa ni ukugerageza gutahura namwe ni nk'analize twebwe ni ibintu byatumye turibwira ariko ibyo byose buriya polisi nayo bifite ishobora gukora statement ikabasha kumenya ikintu cyatumye hashya kuki bavuye mu gatsata ukaza aha hantu byatewe n'iki kuki impamvu mu by'ukuri buriya iyo uri umunyarwanda ukunda igihugu cyawe ntabwo wabona ahantu hashya kandi buriya iyo umuntu ari umusore aba afite imbaraga habaye ari ngombwa yuko n'ikintu twari kubafasha twari kubafasha tukahazimya kandi bigakunda hari icyo wakoze okay njyewe wenda ku bushobozi bwanjye nshobora kuba wenda nta kintu nakoze kubw'uko wenda nta imbaraga nayikoresha zitari gukunda ariko ababishinzwe bagize icyo bakora kandi nawe umusada wawe wawutanze watabara nubwo navuye mu gatsata nkaza ahangaha ibyo nakubwiye ngo iyo nsanga ari mfite icyo nari gukora nari kugikora ahantu ntihakomeze gutya kuba buriya umuriro ni ukuvuga ngo ahantu hashobora gushya ibikorwa remezo byose bigashya kandi urabizi ubukungu bw'igihugu bushingiye ku bikorwa remezo nk'umuturage urebye aho inkongi yagejeje ibi bintu urabona hari igihombo cyabayeho urabona nyiri ibi bikorwa yahombye ndakeka ya igihombo ntabwo cyabura kuko buriya kubaka biravuna iyo umuntu yubatse inzu ihagaze nka miliyoni nka 50 bigasanga inzu ihiye umva ntabwo gushya ni ngombwa ibihombo biraboneka kandi no mu hariya mu isoko nabwo hari harimo ibintu ngire ngo bagiye basigamo by'abaturage urumva nabyo ni ibihombo nubwo bari barahafunze ariko bari kuzahafungura abacuruzi bacuruzagamo n'ubundi bakagaruka mu isoko urumva ariko ntabwo mpamya ko bagaruka ahubwo njyewe nk'ikintu nasaba leta ishobora wenda gufasha nk'abantu bari bafite n'ibintu ikari ukuntu irigenza bakagaruka gukora nitwa bariho emire ndi umukanishi hano uri umukanishi mu buhe mu mamoto ariko usibye ko njyeho akato kagarukiye njye batamfungiye ahantu inkongi yibasiye wahageze ryari nahageze bikiba uwo mwanya byari bimeze bite njyewe nkiri mu igaraje numvishije bakomereye mbona umwotsi urazamutse kubera ko mba mpitegeye nahagaze hariya ku giti neza mbona umwotsi uri hagati na hagati mu ipembe ry'iriya nzu hariya ubwo bishya bigana hino mu bitanda by'isoko ubwo no hirya ariko mbese haciye umwanya nk'iminota 30 polisi yari hageze irabihosha natangira bazimya guhera hepfo no haruguru namwe murabibona ko bimeze dusobanurire iyi nkongi yatangiriye he yagiye yiyongera igana he inkongi yiyongera igana hino mu isoko isubira no kuri sineke hariya kuri ku kabari ka kuriya mugabo ko muri iriya sosiyete kamo niho yahise yerekeza ariko nyine ubwo polisi yahageze bitarafata haruguru ku byikona hari gaze niho hari hateye impungenge inkongi igitangira byari bifite ubukana bumeze buke bwari ubukana bwinshi cyane bivuze ngo ntukurebamo hano ntabwo byari bigishobotse uko umwanya wagiye wiyongera nka nyuma y'iminota 10 umwotsi wahise uba mwinshi cyane Nyabugogo mbese isa naho itagaragara ku buryo no kureba umuntu imbere yawe bitari bigikunze uri umuntu wahageze mbere ese amakuru yavugirwa ahangaha y'icyaba cyateye ino mpanuka n'ayandi ni uko haba ari insinga zakomanye kuko nta muntu wari urimwo hari hari abasekirite gusa hari hafunze harimo kasha nta bantu bari barimo n'abakozi babo bari bari mu gice cyo haruguru bahise basohoka mu muryango wo haruguru
ntago ahahereye imenuka hariya nta muntu waruhari nta muntu hakoreraga bwo kuva iyo impanuka yatunguye buri wese ya yadutunguye kuko twagiye kubona tubona byatse bihereye hari mu ipembe ry'iri ya sneke hari muri ya sneke bar niho byahereye muri iri ya pembe neza neza ikigaragara ni impanuka yangije ibintu byinshi cyane ibitanda byara mu isoko iki byara karakabari kari karimo amafurati biki byose na kabari kari kagize nyine kari kiyubashye cyane ariko nako kahi nako kahiye kahiye mu imbere hose hahiye turi Umuseke TV twabijeje kujya tubagezaho amakuru aba yabereye hirya no hino mu gihugu twaganiriye na benshi mwumvishe byinshi batangaje kuri iyi mpanuka yabereye aha ngaha kaga nk'Umuseke TV rero tuzajya dukomeza kubagezaho ibintu byinshi ahanini bigendanye n'imibereho rusange y'abaturage urihe byiza kuri wowe waduhaye umwanya ukadukurikira nshimire umuhungu wanjye wamfashije kuri kamera Adrien Kubwayo njyewe nitwa Dieudonné Nshimiyimana amahoro y'Imana nabane namwe.